ko njyewe nyiri umukobwa bandoze gisimba mu nda indira byimba nyiruka kingana n'imbeba 2003 niho bakindoze nyiruka 2005 2008 nkorera ubukwe mbana n'umugabo Imana yashimiye ko tubana tutagite dutangirana n'inzara 2009 turakena twambara ubusa turya kimara n'ibirayirayi n'ibishogoro tukaza tubura amavuta yo kwisiga nkabura kanta nkatera kanta y'imbyiro naharuye amasafiriya nawe agatera shiraje yaharuye twaharuye amasafiriya yo mu cyaro nyine y'imbyiro zarabonekaga ariko inda yanjye yatengutse imfura 9 bameza gusenga najya kwa muganga bagashaka umwana bagasanga mbese ntakura banugutera ku mutima ni ikibazo bagasanga ni ibibazo ariko ndasenga mbonereho kubwira bari kunyumva mu gihugu no hanze ibintu byakozwe na gishitani bikugwaho no kwizera no gusenga nibura nandetse n'umuntu ukaba wabaho njye rero ndyamye inda yujuje umwaka n'amezi arimo narose Imana iri kumbwira umuti ni ibiti bibiri yambwiye ndagenda mbaza umuntu mukuru arabinshakira umuti bita umumena amabuye n'urugarura rakete vemini go shaya sansa Imana irashaka ko umuntu ahagarara agahagarara neza aho imusa aho yamusize akamusanga Reka tubasuze tubifuriza ibihe byiza aho muri hose mudukurikira tubashimire inama n'ibitekerezo mugenda muduhereza umunsi ku munsi kugira ngo turusheho kugenda tunoza aka kazi dukora tubazanira ibiganiro tubazanira ubuhamya bugiye butandukanye bwubaka imitima ya benshi twa Ismail Kayishema kuri kamera dufite Teogene n'ugenda tugezaho ishusho nkingiye mama tuguhaye ikaze wongere wibwire abantu badukurikiye hanyuma unasenge dutangira ikiganiro Yesu abaho umugisha ku ikaze mwaduhaye murakoze nitwa murageje Imana Vestine asifite umugabo umwe n'abana bataratu reka dusenge Imana Mwami Yesu turagushima Imana nziza Imana ikomeye kanya nk'acyo abanyamakuru baho umugisha babitanze bakagera ha ubu butumwa rero tugiye gutambutsa ubu buhamya bukubiye mu ishimwe yuko wampaye uyu mwana byari bikomeye mwana byari biteye ubwoba kuba bibona nanjye ubwanjye ariko uramumeza umbere igisika mutima uramumpa rero ngo uyu ndamukikire yitwa irakora niyigena nowera mwana warakoze rero unshoboze ungirire neza ubuhamya bukomeze abantu abari mu gihugu no hanze icyo twirukanye n'umubi mu izina rya Yesu Kristo aho buzagera hose buzakomeze abavumvishe bose twizeye ko byumvishije byose mu izina rya Yesu Kristo amen eh nawe nowera naradusuje umwana yitwa Nigena irakora niyigena nowera kuki mwamwise amazina irakora kuko nayimaranye umwaka n'amezi 9 arengaho ibyumweru 2 igiye kuba imyaka 2 Imana imumaye rero numva iryo zina rijemo irakora papa we rero ahita mwita niyigena nowera rero hari abantu baba babonye bwa mbere baba tarakurikiranye ibice byagiye bitambuka mu byukuri reka tuse nk'abanyuriramo gake cyane mu ncamake kugira bumve ibyo twa bice bindi mwatambukije by'ubuzima mwagiye munyuramo bugoye cyane bw'inzara ubuzima bukomeye cyane twagira ngo noneho tuse nk'abanyuriramo gakeya mubibutse noneho turakomeza ni kwishimwe ry'umwana kuko Imana agikora imirimo ikomeye cyane n'ubundi hari wakubona aka kanya kumeze ukeye umeze neza cyane akavugira ngo ntibyigeze bibaho ukagira ngo niko byahoze n'ubundi mbere mukiri muri ubwo buzima mwatekerezaga ko ibi bihe bizabaho oya ntabwo twabitekerezaga kuko njyewe nyiri umukobwa bandoze gisimba mu nda indira byimba nyiruka kingana n'imbeba 2003 niho bakindoze nyiruka 2005 2008 nkorera ubukwe mbana n'umugabo
Imana yashimiye ko tubana dutangirana n'inzara 2009 turakena twambara ubusa turya kimara n'ibirayirayi n'ibishogoro tukaza tubura amavuta yo kwisiga nkabura kanta nkatera kanta y'imbyiro naharuye amasafiriya nawe agatera shiraje yaharuye twaharuye amasafiriya yo mu cyaro nyine y'imbyiro zarabonekaga ariko nasenga Imana ikavuga ngo izatugirira neza nkabyizera n'umutwara akabyizera 2010 birakomeza 2011 birakomeza 2012 ukene burakomeza mbyara umwana 2009 mbura icyo mwambi kanje ishati y'umugabo nkuramo agashati n'agakabutura mbura 200 yo kukadodesha ariko ndakomera mbonaho kubwira abagore bari kumva mu gihugu no hanze urugo ikintu kibubaka no kwihangana gatuza ibyo byose ntago nabibwiraga mama umugabo wanjye arananuka arekaza re mbese indizaho imipfunyiringa nanjye nahe ku mwana gashoka akagwa iwacu ni mu majyaruguru mbese akabura aho afata yamubereye yarashizeho mbese ntaho gufata umujisho ariko ndashima Imana ko igenda ibikora ikambwira ngo uzangirira neza ndakomeza ndizera ndasenga duhura n'uburwayi ndakomeza ndizera 2013 rero niho yatwimiye dutuza aha ni iwacu mu rugo muri Kinyinya ubwo rero mpageze Imana ikomeza itugira neza nta gitenge nagiraga giraga igitenge kimwe n'agashati n'imyeto bari barangabiye ariko ubu tuvugana ntago namenye ibitenge mfite kandi nanjye nambika abandi kuko ibyo wakora byose bitari mu rukundo nta kiba bimaze iyo jambo turibona mu bakora into ba mbere ibice 13 urukundo rubuje byose kuba ingenzi naho navuga indimi n'iza abantu n'iza abamarayika ariko nta rukundo ni zero ngo naho nakwitanga ubwanjye ngo ntwikwe ariko nta rukundo ni zero kundo rugira neza rwihangana rubabarira byose ariko ku murongo wa 13 aravuga ngo hagume kwizera n'ibyiringiro n'urukundo ibyo kwari bitatu kirutubinde n'urukundo ubwo rero Imana yaranyambitse turashima Imana dufatikanyije namwe gushima Imana cyane mu byukuri akenshi hari ubwo Imana ibwira umuntu kizamugira neza bitewe n'ubuzima arimo akumva biri kuri mbese hari n'ababwiza Imana kuri bakavuga ati wite no kugira umfate kushisho wenda nishime ariko ntago bizaba mu byukuri tujye tubwizanye kuri ntabwo ibyo bihemwe mwabinyuzemo byo kubwirwa n'Imana byizi zabagirira ariko mwari ubwo buzima bayemo bwo gusiga imbyiro mu mutwe ufata safura mu kazi kuraho imbyiro mugasiga inkweto mu byukuri mwumvaga bizakunda njyewe narabyizeraga cyane burya umugabo anezezwa no kubona afite ikofi ibyibushe cyangwa se imifuka irimo amafaranga we yarabyizeraga bumwe kwizera kukaba guke ariko nkamukomeza mbonera wo kubwira abagore bari mu gihugu no hanze nimba umugabo yahuye n'ibibazo cyangwa se agahura n'ubukene ikikuru ni ukumukomeza ukamurema nk'ibyiringiro by'ejo hazaza byajyaga bibaho ariko nkamukomeza nanjye byajya kuza kumva hari ikinsunitse nkumva umwuka wera aransunitse arankomeje rero ntabwo twabivuyemo ngo tubone ko Imana itazabikora twahidaga tugaruka vuba akenshi rero hari ubwo umugore n'umugabo baba babana haboneka ibibazo nk'ibyo ngibyo by'ubuzima n'imibereho ugasanga ntabwo bumvikana bijya bibaho ko ubukene hari abantu butandukanya nubwo n'ubukene nabwo batandukanya ariko nkamwe mwanyuze mu bukene nta gihe hari ubwo umwe abona undi ariwe nyirabayazana y'ubukene babayemo wenda se umugore ati umugabo udakora se kandi umugabo yanagerageje gukora bikanga umugore ugabo nawe yaba yagerageje akavuga ati si umugore wenda n'umunebwe ntabwo ibyo bihe byagiye bibaho byo kusubiranamo biturutse ku bukene mwarimo ufite icyo gihe oya twarihanganiranaga nuko najyaga gusoroma kimari mbonera wo kubwira abagore nyine nimba ubukene bwaje mu rugo buriya umugabo umubwiye nabi yakeneye yanatoroka ntumenye iyo yagiye ntago najyaga kurenga fuye ku mwana ibikori igihagi cy'igikori urabona intusi igiti ishami ry'igiti
narihaguraga mu kimbo cy'umutaka kabari ryo mfite umwana agenda avugana n'ana mu mbaraga nta marete ntwara mbiroga ariko mfite marete ya 25 mfite n'indi ya 20 ntago nigeze mutera hejuru byampiragamo sinjye no kubibwira ba mama nkakomera mbonera uko kubwira abagore bagira ikibazo bagahita biruka iwabo bajya kubwira iwabo ngo bimeze gutya na gutya sibyo ahubwo ipfundo yo kugira ngo ubake urugo rwawe bakomera ukihangana ukizera abo barose bakoroza ukiri umukobwa niho bakomeje no kukoroga nyuma maze kubaka urugo kuko hari ubuhamya ageze duhereza bw'ukuntu Imana agiye kurinda marozi mwajyaga muhura n'ibintu by'ibisimba byajyaga bizaho mutuye urwo rugamba mwarunesheje gute ubundi ibi byose hari igihe Imana iba yemeye oya nta nubwo ari hari Imana iba yemeye ko biba ikabikwigirizaho bikakubaho kugira ngo uzakomeze nabi ikindi gihe abo babikoraga mu cyaro aho nari ntuye muri byumbi wacu ntabwo ari bo babikoze ayikinyinya ntabwo ari bo ahubwo shitani yakoresheje abandi bakozi be kuko kuva na kera abakonikoni barahari no kwa farao bari bahari kwa farao n'ubu barakora rero ariko Imana itabyemeye kugira ngo bikubeho ntabwo byakubaho ahubwo ibe yemeye ko bikubaho kugira ngo uzakomeze abandi ubwo rero ibyabaye hano dutuye ikinyinya umwana wanjye yikubitaga hasi ni umukobwa w'inkumi rwose afite 12 birakomera abana babisebe turabavuza biranga ikintu cyabikuyeho twarizeye turanasenga kuko ibyo bintu iyo myuka mibi ya gishitani ikugwaho no kwizera no gusenga reka tugaruke kuri uyu mwana rero kugira mare mu nda hafi imyaka igiye ku 2 byo byaturutse kuki nanone n'izambaraga z'abaruzi zabikoze cyangwa se nanone nuko umubiri wari wubishatse oya ni imbaraga z'abaruzi ndaboneraho kubwira bari mu gihugu no hanze hari inda bate barobi gahera mu bagore iyo nda kugira ngo bingendekere gucyo ijye kugira imyaka 2 njye narayitwaye ikaza itenguka ngenda nyiviraho buri kwezi iyo nda rero abenshi ibahe bamwe na bamwe atari Imana ibaheramo nivuke ntinavemo ariko Yesu yakoze igikorwa ndakomeza ndasenga abantu babona ko nta mfite kandi abagore murabizi umuntu yatwaye inda arararikira akanahuba hari n'ibindi atongera kubona niko byagenze ariko Imana yemera ko nabyo bimbaho ubwo rero inda yanjye yatengutse 9 nkomeza gusenga najya kwa muganga bagashaka umwana bagasanga mbese ntakura abantu gutera ku mutima ni ikibazo bagasanga ni ibibazo ariko ndasenga mbonereho kubwira abari kunyumva mu gihugu no hanze ibintu byakozwe na gishitani bikugwaho no kwizera no gusenga nibura nandetse n'umuti ukaba wabaho njye rero ndyamye inda yujuje umwaka n'amezi 7 narose Imana iri kumbwira umuti ni ibiti 2 yambwiye ndagenda mbaza umuntu mukuru arabinshakira ni umuti bita umumena amabuye n'urugarura bivuze gutya kuko hari n'undi byabaho ashobora guhura n'icyo kibazo nahuye nacyo akaba yawushakisha kuko abakuru barahari kuko abakuru ni ibitabo by'abato bakaba bawumuha bakawusengera mu kwizera kumwe nanjye waje gucyo mu nzozi nakoresheje rero kuko birivuga ngo icyo twahawe n'umwami natwe turakibamenyesheje uwo muti rero nawunyweye 2020 mu kwa karindwi ku itariki 2026 kuri 16 si kwa karindwi ngirongo inda yanjye rero yagaragaye amezi 3 n'igice kwa 8 kwa 9 kwa 10 kwa 8 niho yaga kwa 9 niho yagaragaye no kwa 10 kwa 11 kwa 12 ndabyara
abantu bose barumiwe kuko yari yaragiye mu mugongo ndagasantere ariko nge nkizera ko nzabyara abyizera najya kwa muganga bagasanganya ku nshuro ya gatatu basanga umwana adakura ari umwana utiyongera ariko nge nkavuga ngo byonyine kuba waramugaragaje bakaba bari kumubona nzamubyara hari abanyamasengesho benshi twagiye tunababona hari aka video kagiye gatambuka ku mbuga nkoranyambaga ku mugabo utarishyuraga mitiwera avuga ko Imana izamuvuriza abana rero icyo mbivugiye hari abanyamasengesho benshi kimwe ko nawe uri umunyamasengesho uri n'umuhanuzi turabizi uri umukozi w'Imana hari abantu benshi bavugana n'Imana bababanye n'Imana muri ubwo buryo ariko batemera ko hari n'izindi hari nabandi Imana ishobora kuba yakoresha nk'ubwo yenda kafite inda byagenze utyo baroze agahera mu masengesho ntaje kwa muganga mu byukuri wowe ubonye ibyo bintu byo ku Imana yakweretse iyo miti nabandi bantu wenda b'inshuti zawe za bugufi abugiye kwishakisha ntaba baravuze ko wenda watandukiriye ukajya mu bapfumu cyangwa se muri ubwo buryo nyine bya kinyarwanda kuko niko abantu bifasha ese kuki utakomeje gusenga ntuje kwa muganga impamvu bivuze hari ababikora utyo basenga ngurutyo na mitiweri batayishyura ati Imana zatuvuze zakora utyo bizakora ibi ngibi kandi arabandi bantu Imana barahaye imbaraga ikoresha uragira icyo bivugaho nabagira inama abo bantu no kubwira abo banyamasengesho ubundi cya mbere ni amakuru hari amakuru duhabwa na leta hari n'amakuru duhabwa n'ijuru mituweli ni ngombwa ku munyarwanda wese kujya kubyarira kwa muganga ni ngombwa ku munyarwanda wese icyo kora bibaye ko bibaye ngombwa ko ubyarira mu nzira ugenda cyangwa se uri kwitegura ukabyara nkuko byambaye umwana ntiwamusubizayo uko inda niteguza waba uri kwitegura urundanya imyenda umwana akavuka ariko mbona ngo kubwira nk'icyo mbajije cy'umuti kuko ntari naragiye kwa muganga ibisabwa byo kwa muganga nini narabikoze bampima n'ifishi ndazifite ariko hari n'icyari kuko cyari cyarakozwe na shitani n'uwo muti rwari ngombwa uko miti ya kinyarwanda irakora n'iya kizungu irakora igikoze Imana ibigikoreyemo kandi iyo miti ntabwo nari nyikuye mu bapfumu ahubwo nararyamye inzozi ijwi riraza rirambwira ngo nshaka uwo muti nuko mbibabwiye ntabwo naca hirya no hino ngo wenda ngo banteye iyo bari mbona ububyara cyangwa se ngo bampaye banteye inshinge mbona ububyara mbabwije ukuri nk'uko kuri mu mutima wanjye ni gutyo byagenze uwo muti ndawunywa ariko no kwa muganga nagiyeyo reka duse nk'abasatera ku musozo ntekereza ko abantu bumvisha imbaraga z'Imana zihari hari imbaraga zakurwanyije z'abarozi utwite no mwana si cyumara kubyara na n'uyu munsi hari imbaraga z'abarozi kirwana nazo oyi ibyo byararangiye hari abantu babuze urubyaro wenda hari nabandi nabo bafite ikibazo nk'icyo wari ufite cyuko babara bazingiye kunda turagira ngo tuguhe umwanya ugire icyo babwira hanyuma unabasengere njyewe rero icyo nababwira nibakurikiza inama kwa muganga baba nibaragiza banizere kwizera bigendana no gusenga buriya kwizera ushobora kubana n'umugabo ntiyizere wowe ukizera Imana ikarema icyo nanjye abantu benshi bari ntago bari bagifite kwizera ko mfite umwana mu nda ariko ngiye ndabyizera ndavuga ntuyite uzama umwana mbona wo kubwira abari mu gihugu no hanze uw'Imana yabwiye izamu umwana agomba ategereze kuko ntago ibimubwiye ukwezi ntibimubwiye umwaka abagomba gutegereza kugeza igihe Imana izabikora kuko ni Imana niyo muremyi wa byose icyo nabasabira nuko bareka kwitotomba kuko twabonye abantu muri Bibiliya mu butayu bitotombye baga mu nzira icyo nabasaba rero n'abafasha mu yanshoboje nuko bakwizera bakanasenga bagategereza kambasengere mu izina rya Yesu Kristo ariko njya kubasengera hari iby'Imana ibishaka buriya nimba Imana ikubwiye ngo urugero nk'umugeni
ntago mugenda heshe sinene nabona gatimba kumukara nimba mwarakabonye simbizi nange sinene nakabona nakumutu sinene nakabona buri abantu benshi bashaka ku Imana bakorera ibyo bashaka ariko bo ntibashaka bamwe na bamwe gukora ibyo Imana ishaka ibyo rero iyo bihabanye bituma umuntu adindira mu nzira ahubwo ngiye gusengera buri muntu wese yigenzure ko ahagaze mu bushake Imana ishaka hari igihe Imana ivuze ngo genda ucya umuntu agashaka guca wowe aho yishakiye hari umuco w'ababyeyi mu Banyarwanda hari ukuntu ababyeyi b'Abanyarwanda tuba dukwiye umwifato w'Abanyarwanda mu babyeyi abo ndi kubwira mu gihugu no hanze nimba yumva awujuje njye mvuga ibintu biri mu mutima wanjye akaba ategereje Imana ataraniyononye kuko abantu benshi bariyononye baca n'inyuma y'Imana nawe dutunze urutoki n'ubuhamya turi gutanga kugira ngo tubonereho uko tubavura kuko nimba turi umuganga w'imitima kuko iri sengesho rigera kure aho umuntu turamusengera Imana aho yamushize yarahavuye yaragiye ahandi rakete veminigo shaya sansa Imana irashaka ko umuntu ahagarara agahagarara neza aho imusa aho yamusize akamusanga ubwo twageze mu mwanya wo gusenga narihanganye ndategereza uruhu rwanjye ndarurinda ndi muto mfite imyaka 33 ndarurinda uruhu rwanjye n'umwimerere nimba umuntu Imana aramugize igikara akaba ashaka kwigira inzobe arumva ko avuguruje Imana yavuguruje Imana nimba Imana foromo yamubiye yamukozemo ari gushaka kuyivuguruza naho namusengera ntacyakoreka byonyine yamanje gutandukira igihango arayiharika yiyimikira ibindi yigendera uko ashaka mwabonye umusatsi wanjye ni natireje si uko nanjye ntakora ibindi mbese ubwo rero ntibuzuza indangagaciro z'abagore b'Abanyarwanda kandi umuntu ategereze kuko abantu benshi bashaka ko Imana ibakora ibyo bifuza ndumva narekera aha kuko amagambo menshi yavamo igicumuro ahubwo umuntu wese nahagarare mu mwanya Imana ishaka reka rero dusenge Imana y'amahoro Imana twabonye tumwe Mana twabonye ibikomeye Mana twabonye abantu batuvuyeho ukatubaho Imana twabonye ibintu byaducanze Imana yabanye natwe turi kurya kimare uzanshoboze papa uzanshoboze uzandinde kwibagirwa uzandinde kumera imvi z'ubutaru uzanshoboze mwana uzandinde umugabo mwami nitumara kurya tugahaga uzaturinde kwibagirwa ndagushimye mwami kuba warampaye inzu muri uyu mujyi n'abatari bazibona uzazibahe ukura zifite ukama inzu ukankura hari ahantu hose mu nzira z'ibizigo uzandinde kwibagirwa mwa uzandinde wazamiri bo dotaya sansa aya bobo sarataya uzandinde mwami w'amahoro nshimye Imana ubyumve wa munyembaraga we abari mu gihugu banyumva no hanze uyu mwana uzamurinde uzamugirire neza abanyamakuru baho umugisha bakoze iby'ubutwari kuba bagarutse bakaza kureba uyu mwana benshi bibazaga ko uyu mwana wenda atari yavuka ariko uko wankomeje ukankomeza bikomeye ukankomeza mbona byaga byabaye ugamba kama umwana warakoze warambashishije niwe wanteye imbaraga senge abagore batari babona abana mwa ubaha abana mu izina rya Yesu Kristo iri sengesho ntirigarukire bugufi rigere kure rigende rikubita ibikuta la minige de sansa kwikwita za minigo dufaya mwami w'amahoro rikubita ibikuta Yesu ashime nitwa muragije Imana Vestina ndi umuvuga butumwa w'umunyamuhamagaro kuko ibinkora natangiye ivuga butumwa 2009 ngeze 2021 atari Imana yafashe nanjye natambika amaguru ariko ndikubwira Imana ngufashe
nkagira izindi mana nimika ariko Imana ifashe yamfashije ndi kurya kimari ndi kurya ibirayirayi n'ibishogoro n'imihurura ndabizi neza ko izamfasha kuko iri muri njyewe rwagati iri muri njyewe rwagati natangiye ivuga butumwa abantu bafite ubwoba bazi ko ntararamamo narabitindamo ariko ndumva guhera yo na 2009 kugeza 2020 kugeza 2021 hari imyaka duhereje inyuma kandi iyo duhereje inyuma yari injyana muntu ndabwira bari mu gihugu no hanze kuko navaga mvuga butumwa nkaburara nkabura isabune nkabura amavuta nkisiga amamesa ariko nisiga amavuta ya 800 nabwo mba numva narakoze ibintu bikaze nisiga amavuta ya 800 kandi inshingano mfite iyo maje kuyatunganya icupa rimwe ndi umuntu w'umukene ntago nyabika mu rugo kuko nabuze amavuta igihe kinini ndabwira bari mu gihugu no hanze kujya kwibagirwa n'ibibi kwibagirwa n'indwara mbi wibagiwe iby'Imana yamukoreye agaruke akora iby'Imana ishaka ubwo rero nababwiye izina ryanjye nsengera muri ADPR muri paruwasi ya Kinyi umudugudu wa Birembo ariko urusengero rwa mbere nyirizina ni mu mutima iyo ni deresi pasiporo y'urugendo iba mu mutima kuko muri Yesaya 36:6 aravuga ngo ijuru ni intebe yanjye sinayo ni intebe y'ibirenge byanjye aravuga ngo muzanyubakira nzuki aho nzaruhukira nihe ngo ari kuwo nitaho ni umukene ufite umutima umenetse agahindisha umushitsi n'ijambo ryanjye ubwo rero urusengero rwa mbere buri muntu wese arutunganye ijambo riri muri Bibiliya kuko bibiliya n'ingari ngo ingunzu zifite aho ziba n'abana b'abantu bafite aho baba ngo ari kuyo yabuze aho irambika umusaya bari kunyumva mu gihugu no hanze mu mukingurire papa aze yishure aze yicare mu mitima yanyu reka rero dusenga Imana bagezeho message iri mu ijambo ryayo ni ijambo kandi muri gundire mutunganye inzira y'Uwiteka mugorore inzira zeye kuko ari bugufi kandi azaza Imana y'amahoro Imana ikomeye iri jambo nshigikire papa unshigikire nge ntago nabishobora wagiye unshigikira mu myaka yose wagiye ubana nanjye wagiye unyiyereka papa wagiye rwana intambara ntoya nini zigaragara n'izitagaragara iri jambo rero ryabaye rigari kandi wambwiye ko abo ndaza mbona ndaza ndibagezaho abanyamakuru rero baho umugisha kuri izi tariki ngiye kubwira bari mu gihugu no hanze iri jambo ribe rigari papa ribe rigari izina rye rihabwa icyubahiro twirukanye n'umubi mu izina rya Yesu Kristo abazimu n'abadayimoni babibura abantu ijambo mu izina rya Yesu Kristo abantu bajya bibuka babagiriye nabi abantu bibuka babambuye ariko iri jambo mbabarire ribe rigari mu mitima y'abagiye kuryumva nise kubyumvishije kandi ubishoboye byose mu izina rya Yesu Kristo amen haleluya ni jambo riri muri Luka ibice 12 turamanza dusome titire yaho ubundi duhite tuza ku murongo wa 35 mumbabarire mu mwanya kuko nanjye nawe ubahaye titire yaho iravuga ngo twe gutinya abantu bakirisitu mujya mu ijuru bakirisitu b'urugendo naba mwarabatijwe mu mazi menshi cyangwa se mu yandi matoro kuko ijambo riravuga ngo buri muntu wese ari indirimbo ivuga ngo buri muntu wese abo wejejwe mu itorero rye ibyatuma utinya abantu ibyatuma utavugisha ukuri nk'uko ku mutima wawe ibyatuma ubebera birahari ariko mwe gutinya abantu abari kunyumva mu gihugu no hanze ni ijambo ry'Imana ribivuze ubwo rero reka iyo ni titire reka tujye ku murongo wa 35 titire yaho iravuga ngo tube maso dutegereze kugaruka k'umwami Yesu Imana ishimwe gahunda niyo kuba maso ibyaba biri kukugerageza waba urwaye uri mu bitaro waba uri mu rugo waba wabuze amafaranga waba urwaje gahunda ni ukuba maso
Hallelujah. Za bobo gutaya shara mini go gutaya sansa. Abagabo n'abagore, abasore n'abakobwa, gahunda n'ukuba maso. La mene waya sansa kitaya vobo sansa wiya dosara manego. Iri jambo riratubwiye ngo tube maso dutegereze kugaruka k'umwami Yesu. Abari kunyumva mu gihugu no hanze, Yesu azaza. Uri muri kaburimbo yaza, uri kuri moto yaza, uri ku igare yaza, uri muri kwasteri yaza, uri mu ndege yaza, uri mu bwato yaza. Gahunda n'ukuba maso tugategereza kugaruka k'umwami Yesu. Ibyo murimo byose bagenzi mufite passport yo kujya mu ijuru. Ni mutegereze umwami Yesu kuko kuza bwo azaza. Titire yahirago ngo tube maso dutegereze kugaruka k'umwami Yesu. Ndabwira abari mu gihugu no hanze, abagore n'abagabo, abasore n'abakobwa, iyi message irareba buri muntu wese, haba umugabo, haba umusore, haba umukobwa, haba umwana wumvira ijambo, n'ukuba maso tugategereza kugaruka k'umwami Yesu. Iri jambo tubwiwe nta mataje arimo, nta mafaranga menshi arimo, pasiporo ni ugutunganya ubugingo kuko aribwo buzabona Imana. Uyu mubiri ni ngombwa kuzabora, ariko hari undi muntu uzageraho ajye. Dukomeze rero. Mugore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake. Mumere nk'abantu bategereza shebuja aho aza aho agarukira ava mu bukwe kugira ngo ubwo azaza nakomanga ngabamukingurire vuba. Imana ishimwe. Ijambo ratubwiye ngo muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu ahore yaka. Haba ibibazo byaza ni mukenyere. Iyo umuntu akenyeye nyina bakenyeye, iyo umuntu akenyeye abakomeje. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Yemwe abari bakenyuruye mwongere mukenyere. Yemwe abari batari maso. Amene go do sansa. Mwongere mube maso. Yemwe abatari bategereje murangaye. Mwongere mube maso. Kuko umwami Yesu azaza. Ngo muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu ahore yaka. Maso yanyu umuntu w'imbere ahore yaka. Ahore ari maso. Ngo kuko umugaragu. Ngo muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu ahore yaka. Ngo mutegereze nk'uko umugaragu. Ategereza shebuja ubwazaza. Afa mu bukwe ngo hahiga umugaragu azaza agasanga ari maso. Ramene waya sansa minigo dutaya sansa. Wite dufashe dufashe dufashe. Dukenyere abagore bakenyere, abagabo bakenyere, abasore bakenyere, abakobwa bakenyere. Dukomeze. Hahirwa abagaragu shebuja azaza agasanga bari maso. Ndababwira ukuri yuko azakenyera akabicaza akabahereza naza mu gicuku cyangwa mu nkoko agasanga bameze batyo bazaba bahirwa. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Haleluya, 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 haleluya. Ngo naza mu gicuku uyu mwami wacu azaza. Romini waya sansa nukura zaza. Uyu mwami wacu wahamanitse ikirere akadendeza inyanja. Uyu mwami azaza. Bagabo n'abagore azaza, abakobwa n'abasore azaza. Ahubwo itegure. Yaza ninjoro uri maso. Yaza mu nkoko uri maso. Urakenyeye, urarindiriye. Imana ishimwe. Dufashe mwami. Ngo naza mu gicuku agasanga abo bari maso bazaba bahiriwe. Naza mu nkoko agasanga bari maso bazaba bahiriwe. Muri cyagihe abantu babuze uko babigenza azaza. Muri cyagihe wabuze amafaranga yaza. Kuko pasiporo y'urugendo ni ukuba maso. Pasiporo y'urugendo ni ugutegereza. Pasiporo y'urugendo ni ugukenyera. Pasiporo y'urugendo ni ugutegereza. Aho waba uri hose umwami yaza. Dukomeze. Kandi mumenye kandi mumenye ibi yuko nyirinzu iyaba yamenyaga igihe umujura azazira yabaye maso ntiyakunze ko inzu icukurwa. Aha naho tuhaganiriyeho. Iyi ni inzu, iyi ni inzu, iyi ni inzu,
yemwe bagore yemwe basore yemwe abagabo n'abakobwa mwongere mukingure aho mwajugunye imfunguzo muzigarure ukwizera mwataye mu kugarure urukundo mwataye mu rugarure ibyiringiro mwataye mu bigarure gufasha gufasha abakene mwataye mu bigarure ku ruhande rwa buri muntu kuko pasiporo ni ugukingura akaza gatura muri twebwe ngo yaba nyirinzu yamenyaga igihe umujura zira yabaye maso ntiyakundwa ko inzu icukurwa ntago ari inzu zidufite ntago ari inzu zingizi zibitabashwa inzu ni umutima romeni godoshaya inzu ni umutima kuko nigo rusengero imana iza igaturamo ubundi papa mama wanjye uri kunyumva mukuru wanjye murumuna wanjye musaza wanjye inzu ni amahoro inzu ni amahoro yaza gaturamo manzu kuburerera ibyatuma papa taza gaturamo kuko Yesu hari ijambo yavuze ngo mbasigiye amahoro nimba utagifite amahoro Yesu yasigiye abayizera wongera uyashake ngo mbasigiye amahoro ngo simba size nkuko abingo simba haye nkuko abisi batanga ngo mbahaye amahoro papa wawe yaguha umugabane je akawukwaka kuko ni umuntu mama wawe yakugabira ibintu je akabikwaka inshuti yabikugabira ikabikwaka ariko papa yakugabiye abakugabiye yavuze ngo ndakugaburiye abakugaburiye yavuze ngo ndakwambitsa abakwambitsi yavuze ngo ndagutambukije arabikora kuko ntago ajya yisubiraho keretse abantu batandukiye ariko watandukiye papa agira imbabazi n'umwana w'ikirara yaramubabariye bigenda neza akoresheje papa we kuko bana muri kunyumva bakuru n'abatonya waba ufite umubyeyi ukuze wabo barakugiriye nabi ijambo mu befesi bice bitaratu muronko wa mbere avuga ngo bana mujye mwubaha ababyeyi kuko ari byo bibakwiriye kugira ngo muramire mu isi uyu mubyeyi yaba yaraguhemukiye ibyo yaba yarakoze byose urasabwa kumubabara kuko ni umubyeyi ni imana ntoya Imana ikorera muri bo ariko ngo yaba nyirinzu yamenyaga umujura zira yabaye maso ntiyakunze ko inzu icukurwa dukomeze namwe muhore mwiteguye kuko umwana w'umuntu azaza mu gihe mudatekereza Petero aramubaza ati databuja uwo mugani ni twenyine uciriye cyangwa ni abantu bose uyu ni Petero ni wa mwigisha wa Yesu wakundaga kubaza ntapfana ijambo ahita abaza Yesu ngo mbese uwo mugani ni uwacu cyangwa ni uw'abantu bose mwumva uko Yesu yamushubije abari kunyumva mu byumve kandi murizirike ku nkingi y'umutima Umwami Yesu ahita amusubiza ngo umwami Yesu aramusubiza ati ninde gisonga gikiranuka cy'ubwenge shebuja azasigira abo mu rugo rwe ngo abagerere igerero igihe cyaryo hahirwa uwo mugaragu shebuja azaza agasanga abikora iri jambo yemwe abafite ingo Hallelujah. Yarigarutse ku ngo irugo n'ijuru ritonya mu gihe ufitanye n'umugore ibibazo ukagirana ibibazo n'abana menya ngo ibyo wakorera byose hanze niko Petero Yesu yahise asubiza Petero aramubaza ngo nabwo bikubiye ku magambo abiri uru rugo twarugereranya nk'itorero Imana yashinze abapasiteri abashumba abapadiri ingeri zose ni ngombwa ngo amenye aba izi ntama yashinzwe nabwo duhite tugaruka mu rugo bisanzwe ni urugo umugore abana abakozi abari muri urugo rugo yaramusubize ngo umwami Yesu aramusubiza ati ninde gisonga gikiranuka cy'ubwenge shebuja azasigira abo mu rugo rwe ngo abagerere igerero igihe cyaryo hahirwa uwo mugaragu shebuja azaza agasanga bikora Imana ishimwe ku ruhande rwa buri muntu wese ibyo Imana ishaka gukora bikore kuko azaza kandi azabarana n'abantu bayo azabarana nabo waba uri mu rugo nimba wabonye umugisha menya ngo urugo rwawe rurimo abantu bangana iki menya ngo mu rugo rwawe bifuza iki menya mu rugo rwawe ngo kuko Imana izakubaza iryo toro ryo mu rugo yaguhaye ko itoro ryo mu rugo n'ijuru ritoya urugo rwiza n'ijuru ritonya namboneraho kubwira n'abandi bashinzwe intama nabo Imana izazibabaza
nimba baragereye igerero igihe rikwiriye murwayi yagwara bakamumenya murwayi aba ari mu bitaro adashoboye bakamenya ngo ariyo izaziba ibibabaze twikomereze ndababwira ukuri yuko azakenyera ibyo azamwegurira ibyo afite byose ariko uwo mugaragu niyibwira ati databuja aratinze agatangira gukubita abagaragu n'abaja no kunywa no gusinda shebuja uwo mugaragu azaza mu gihe ku munsi atamuteguje n'igihe atazi azamucamo kabiri amuhanane n'abakiranirwa iri jambo riratubwiye ngo uwo mugaragu niyibwira ngo aratinze abantu bari kwibwira ko Yesu atazaza ariko azaza dufite amakuru avuze ngo ngiye iwacu kuhategura iwacu hari amazu menshi yaba atariyo mba mbibabwiye ngo ariko nzagaruka mbajyane iyi nzu yubakwa no kwizera iyi nzu yo mu ijuru yubakwa n'urukundo iyi nzu yo mu ijuru yubakwa no kugira neza iyi nzu yo mu ijuru yubakwa no kwihangana kuko iyo umuntu abuze kwihanganira riduka kuko hahandi hari ukwizera abadayimoni baraza ugasanga umuntu abuze amahoro yo mu mutima kuko umutima uhagaze ujugunya amahoro yawe mwubake iyi nzu kuko pasiporo yo kugira ngo tuzabe muri iyi nzu nuko tuzize tukagira urukundo nitugira ishari nitugambane tukababarira byose tukiringira byose nicyo kintu cyubaka iyi nzu pasiporo yo kubaka iyi nzu nicyo ngo noneho ngo niyibwira ngo databuja aratinze abantu benshi bazi ko atazaza ariko byonyine wowe ugihumeka wowe utari muri moroge wowe utari mu byuma no kuba waramutse utambuka bigakunda biriya ni ibyigisho hari abariyo batwigisha nubwo Yesu yaba atinze urupfu ruratwegereye kurusha igihe twizereye ahubwo buri muntu wese ahora ari maso nimba Imana ikubwiye ngo ufashe umuntu ufite uburyo mufashe nimba Imana ikubwiye ngo bana neza n'abagarwa mbone kuboneraho n'abantu bagira abakozi mu ngo ugasanga aramupfunyengeza mukoresha imirimo ya hato na hato menya ko Imana izabibabaza yemwe bagore bari kunyumva mu gihugu no hanze abo bakozi mu mukoresha imirimo ya gahato mukumva hari ko badafite ubumuntu Imana izabibabaza kuko Imana irabitubwiye ngo agatangira gukubita abagaragu n'abaja no kunywa no gusinda ngo azaza igihe atazi ngo n'igihe atamuteguje ngo azamufata mucemo kabiri uko azamuca kabiri tubiyiharire kuko ibyo biri mu ibanga niyibizi kuko Imana yanafata umuntu yiremeye ikamukuramo ubugingo buzabona Imana umumbi ijambo tubona mu byaje bice 13 rivuga ngo bagaragara nk'abariho ari intumbi ngo bamaso ngo wibuka aho wavuye ukagwa wihane ngo ukore nk'ibyambe ngo ariko nutabikora nzaza nk'umujuru ntuzamegeye naziye nzaza nterura igitereko giterekwa ahandi Imana idufashe mube maso kuko kutazi uko wabumbiwe mu nda ya nyoko ukavuka ukaba umwana ukaba umugabo wo kwifuzwa ukaba umugore wo kwifuzwa ukabyara n'abandi cyangwa se namwe mutari mwababona mukaba mugitegereje Yesu azaza hari ibintu bitatu hari ibintu Imana ituziho byinshi urugero hari ibintu abantu batuziho nibiba ari byiza ushima Imana nibiba ari bibi wikosore hari n'ibyo umuntu abayiziho hari n'ibyo Imana ituziho byose urugero umuntu agenda n'umutsatsi gihe kinini ariko ntago abawuza umubare ariko yamuremye irawuza umuntu agenda namara akagendana imisokoro imitsi Imana uramaraso niyazamura Imana yize uko gamanuka n'ubwo gazamuka ariko twewe ntago tubize hari n'ibyo umuntu aba yiziho akabazi ko arobanura ku butoni kandi kurobanura ku butoni turibona muri Yakobo ibice 2 ngo kurobanura ku butoni si byiza hari n'insengero zisigaye zirobanura abantu ku butoni ariko izababaza ijambo ravuga ngo mbese guterana kwanyu nuko kurobanura abantu ku butoni ngo mwiteranire ryanyu nihinjira umuntu wambaye imyenda myiza ngo kamwe ngo tambuka wicare hariya ngo hakinjira n'uwambaye imyenda iciriritse ngo kamwe ngo hagarara hara ngo cyangwa wicare hariya ngo ntimuzaba murobanuye abantu ku butoni ako tukareke iyo ni message nayo yarije ariko uyu mugaragu wibwira ngo databuja aratinze akumva ko yakora ibyo yishakira tubwiwe ijambo ngo azaza mu gihe atazi n'igihe adatekereza azamufata amucemo kabiri amuhanane n'abakiranirwa yemwe abavuga ngo Imana izahana hari ijuru abera bazajyamo hari n'ijuru ry'isi naryo riri mu mayobera Imana izi
abapagani bazajyemo batubahima abanzi b'umusaraba. Pagani tuvuga ni abanzi b'umusaraba bavuga ko Imana itari wari ku Imana iriho byo nyine uyu mwuka ubuhumeka nawo wakwemeza ku Imana iriho twikomereze rero naho twari tugeze ariko uwari uta kadusubire ku 47 kandi uwo mugaragu wari uzi ibyo shebuja ashaka ntiyitegure ngo akore re ibyo ashaka azakubitwa inkoni nyinshi ariko uwari utabizi agakora ibi kwiriye kumuhanisha azakubitwa nkeya uwahawe byinshi wese azabazwa byinshi n'uweguriye byinshi niwe bazarushaho kwaka byinshi iri jambo riratubwiye ngo umuntu wahawe byinshi ntiyitegure uwo muntu wahawe ibyakoresha ibikoresho by'Imana harimo gusengera abarwayi harimo gukorera umurimo w'Imana kwigisha ijambo ry'Imana harimo impano z'ubwenge harimo impano zo guhugura harimo impano yo guhanura impano ni nyinshi buri muntu wese uri kunyumva mu gihugu no hanze ushobora kufite impano yo kugaburira abakene iyi Imana ikayikurindira mu gihe wayiparitse izazi yikubaze unakubitwe nawe ube kajoriti ube agenda ahubwo wicareho wawe ndi ari yicaye ubwo rero ngo wahawe ibyo bintu niyitegure ngo akore ibyo shebuja shaka ngo azaza ngo amukubite ngo wahawe byinshi azakubitwa inkoni nyinshi nazo zirahari bibiliya ni kwivuze inkoni y'Imana tuyihorere yo mu mana bwayo niyibizi ijana no kugukubita ukaryama n'amezi n'atanu n'atatu mu mwaka urugero Mana yemeye yubu yubu yari umukiranutsi w'Imana ariko amunagira shitani kugira ngo natwe ibi nibi tugeraho tugahura n'uburwayi tubone ko yubu yihanganye yubu Imana imwiyigishirizaho kugira ngo natwe tubone ikindi abisiraheli bava mu Egiputa bari kugerekana bageze mu butayu basuzugura Imana barema izindi mana zabo abagabo bamwe ubutaka burasama burabamira Abizera bajya mu ijuru iri jambo ni umutsima ukomeye nubwo hari abatarishikira ariko twe turishikira abageze ikanani muribuka ko ari abana bavukiye mu butayu na bavukiye mu butayu n'amagufwa ya Yosefu iby'Imana nta wabimenya abo nibo bagezeyo ariko beshi gahunda y'Imana ariyo kubageza ikanani hari abantu rero baca mu masezerano Imana yabahaye bakajya kuyashakira ubusamu bakavunika ugasanga bafashe ibitari by'Imana niko twari sobanuro niko umwuka wera sobanuriye ariko mwirinde mukore iby'Imana ishaka ngo n'uwari utarubizi n'umuntu utarubizi akaba yarumvishe ko Imana igira neza akamenya ko gusambana ari bibi akamenya ko kuroga ari bibi akamenya ko kwicana ari bibi amategeko garahari azicana akubita umuntu rushi abe yamuvusha amaraso amategeko arahari bamuhane ariko twumva uyu murongo rero turangirizaho tunasenga uyu murongo wa 49 hari ijambo rivuga ngo titire ravuga ngo abantu bazatandukana ku bwa Yesu iri uyu murongo uravuga ngo naje kujugunya umuriro mwisi none niba umaze gufatwa ndacyashaka iki kandi muri rugendo turimo nimba warasogonye ukumva ko Yesu agira neza ntihagira ibigukura kuri Yesu haba ibibazo byaza haba ibigeragezo byaza haba ubukene bwaza haba intambara zaza haba imiryango yakwanga komera kuri Yesu kuko Yesu nimba yarakwinjiyemo ukaba waratandukanye n'abandi bakora imigenzo mibi wenda ukaba muri famiye yangana ukaba waramenye ko kwagana ari bibuka bireka wibisubiramo imboro warabaga muri famiye yo kunywa ibintu byica ubwenge ukaba waramenye warasomye ko ari bibi wibisubiramo iri jambo nicyo rishatse kuvuga kuko umwuka weraye Imana yatanze umwana wayo kugira ngo atumenere amaraso duhabwe ubugingo buhoraho ubwo rero buri muntu wese ijambo riri mu Baroma bice 12 ku murongo wo hasi mu 17:8 aravuga ngo ikibi nikikatuneshe tunejeje icyiza ikibi Imana idufashe ndumva message nyirangije ariko bikiraho muri iyi minsi Imana yanyeretse imisozi ibiri ambona imisozi iteganye ndi kubwira abajya mu ijuru ibyatuma umuntu amanuka akajya igihe no mu birahari
akava ku musozi akava ku rugero rushitse yarariho birahari ariko wumva hari byamunyereje tubona inzu yo ku rutare mu muri Matayo 27:24 havuga inzu yo ku rutare ngo iyo nzu yo ku rutare hari niyo ku musenyi ngo iyo ku rutare imvura yaraguye imivira atemba umuyaguraguha byikubita kuri iyo nzu ntiyagwa kuko yarishinze ku rutare ngo noneho yo ku musenyi imvura yaraguye imivira atemba umuyaguraguha ngo byikubita kuri iyo nziragwa kandi kugwa kwayo kuba kunene inzu nitwe urebe ibyo wamize ibyakunyeganyeza byose wumve ko Yesu akurimo ndane ariko mbona iyo misozi ibiri mbona abantu bari kuva ku musozi muremure bari bageze ku musozi muremure bahahagaze mbone barakusha umutsende kuvuga mu buryo bw'umwuka wera mbone barakushumutse baguye mu kibaya mbona ibintu bimeze nk'ibividanje bishushe birabamanukiye bibikubiseho mbona Shitani arimbukanye abantu benshi mu buryo bw'umwuka. Shitani rero arimbukana abantu akabavana ku rwego bari bariho bakarimbuka umuntu yareretse ubusambanyi akabusubiramo, umuntu yareretse ubujura akabusubiramo, za mbuto yabibye zikarimbuka. Nicyo nashatse kuvuga ako nako nkashiriyeho kugira ngo mube maso buri muntu wese yibuka ahantu yarahagaze kuko umwami Yesu azaza ibindi tuzakomeza. Reka dusenge Imana kubwira ijambo. Kadusenga Imana mwami Yesu bibyemo kwawe papa ndabibye rwose ndabibye wa munyembaraga we ndabibye unkundire uri mwijuru mwuka wera ugere kuri buri muntu wese ha buri mu modoka gumugereho yumvisha ubutumwa ha buri muri biro umugereho ha buri muri kwasteri ha buri mu rugo ha buri kwigisha ya buri mu kazi runaka Imana y'amahoro ijambo rigere kuri buri muntu wese areba aho yarahagaze areba ibyamunyereje areba ibyatumye ava ku mwanya n'abatari bamenye uyu mwanya ubashigikire uri bagiremo rigari bakenyere bagutegereze be gutinya abantu bavuga kuri nkuko kuri mu mitima yabo ubashigikire kandi dushikame imbaraga zose mu izina rya Yesu Kristo zatumiza imbuto zitamera imbaraga zose turazishikamiye abakwiye kubyumva aribo bazabyumva badakwiye kubyumva ntibazabyumve kuko hari ababa bafite amatwi babandi shitani yazirikishije umugozi wabo babafana be ariko abana bo kujya mu ijuru bashigikira ariko ntawe twumva ko yarimbuka akazajya igihe nomo buri muntu wese umugereho ndatujeho n'utuze ndacetseho n'uceceke izina rye rihabwa icyubahiro byose mu izina rya Yesu Kristo amen.